Yesu nashimwe cyane, bwoko bw'Imana. Reka nizere ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye by'isi, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, mwese turabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Tugiye kubana muri aka jambo ry'Imana. Ngewe ugiye kubagezaho ijambo ry'Imana, amazina Magedone. Ibirenze ibyo, Umwami Yesu aduhane umugisha. Ijambo ry'Imana twarihaye intego igira iti: "Uwiteka akunyukanyukire ibyari bikuruhije muri ino sa." Ishimwe cyane, Imana itugire neza. Ijambo ry'Imana twarihaye intego igira: "Uwiteka akunyukanyukire ibyari bikuruhije muri ino si." Hari byinshi byakurushya, hari byinshi byakurwanya, hari byinshi cyane muri ino si bigaragara ko byaturushya, ariko Uwiteka muri uyu mwanya anyukanyuke ibyari bikuruhije mu izina rya Yesu Kirisito. Nyemerera dusenga Imana. Data mwiza, Imana ishobora byose, Imana butwara, Imana ubushobozi, Imana ifite imbaraga, nkushime kuri Imana igiye kunyukanyuka, Data wera, ibyari biruhije ubwoko bwawe. Mwami, ushime kuri Imana igiye kurenganura abarengana. Mwami, nkushime kuri Imana igiye gukiza abarwayi muri aya masaha. Mwami, nkushime kuri Imana igiye gutegeka. Mwami, uri Imana ikuye igisuzuguro mu izina rya Yesu Kirisito. Nkushime kuri Imana ikuye ku musozi wa ntibishoboka, Mwami, ushize ku musozi wa birashoboka, kuko uri Imana ishobora byose. Data wera, izina rya Yesu rihabwa icyubahiro. Data wera, ngiye guhaguruka n'ijambo ryawe, Mwami. Reka ntaba ari njye, ahubwo izina rya Yesu ryamamare. Reka, Data wera, ubutware n'ubushobozi bwawe, Mwami. Reka imbaraga zibe izawe, ntizibe izanjye, Mwami, nk'umwana w'umuntu. Reka, Data wera, unshyigikire muri aka kanya keza, kuko uri Imana ishobora byose. Mwami, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza. Mwami, rengera ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kirisito. Rwanirira, Uwiteka Nyiringa, Imana, aca abana bawe. Hagurutsa, Mwami, abari baguye mu izina rya Yesu Kirisito. Uwiteka Mwami Yesu, tubisabye twize mu izina rya Yesu, urakoze, amen, haleluya. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umuhanuzi Mika. Imana, turasoma duhereye ku bice 7 ku murongo wa 7, dusome n'umurongo wa 8, turasoma n'umurongo wa 10 gusa. Imana iduhana umugisha. Dusome mu izina rya Yesu Kirisito. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo: "Wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru." Ati: "Ningwa nzabyuka." Ati: "Ninicara," ati, "mu mwijima, Uwiteka azambera umucyo." Ati: "Ariko njyeweho nzahoza amaso ku Witeka." Ati: "Nzategereza Imana impe agakiza, Imana yanjye izanyumvira." Ati: "Maze umwanzi wanjye azabirebe amwarwe." Ati: "Wambwiraga ati: 'Uwiteka Imana yawe iri he?'" Ati: "Amaso yanjye azamureba, ubu azanyukanyukwa nk'icyondo cyo mu nzira." Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana rivuze ngo iki? Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ati: "Ariko ngeweho nzahoza amaso," ati, "ku Uwiteka." Ati: "Nzategereza Imana ime agakiza." Ati: "Imana yanjye izanyumvira." Imana ishimwe cyane. Muri iyi si biragaragara ko hari byinshi byo gutegereza, ariko mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo ni ugutegereza Uwiteka niho hari ibyiringiro, niho hari ubuzima, niho hari kubaho. Iyo umuntu ategereje Uwiteka, Uwiteka nawe amubera ibyiringiro. Uwiteka iyo umutegereje, nawe Uwiteka iteka ahora ari kumwe nawe. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ijambo riratubwira ngo: "Ariko ngeweho nzahoza amaso ku Uwiteka." Mwene data, ushobora kwishingikiriza ubutunzi ufite, ushobora kwishingikiriza imiryango, ushobora kwishingikiriza abakomeye, ushobora kwishingikiriza inshuti n'abavandimwe, ariko umuntu wese, umwana w'umuntu, birashoboka ko ushobora kwishingikiriza runaka, ejo akava mu buzima. Haleluya. Birashoboka ko ushobora kwishingikiriza abavandimwe, ejo bakava mu buzima, ariko iyo wishingikirije Uwiteka, Uwiteka ntajya ahemuka, Uwiteka ntajya ahinduka, Uwiteka ahora ari Uwiteka. Mwene data, nagira ngo nkubwire ngo ushobora kuba muri ino minsi hari ibindi wari uhugiyeho, ushobora kuba muri ino minsi hari ibindi wari wishingikirijeho, ariko ndagira ngo nkubwire ngo reka kubyishingikiriza, wishingikiriza ku Uwiteka, kuko niwikomeza ku Uwiteka azagukomeza mu bikomeye. Niwishingikiriza ku Uwiteka azakurwana igihe uzaba uri mu ntambara n'amakuba. Igihe bazaba bakurwanya, Uwiteka azakuburanira. Igihe bazaba bakurega, bakubeshyera, Uwiteka azakubera umucamanza. Igihe uzaba, haleluya, igihe uzaba uri mu bikomeye, Uwiteka azabana nawe. Haleluya. Igihe uzaba uri mu ntambara n'amakuba, iyo wishingikirije ku Uwiteka, ajya abasha kutunyuza mu muriro. Si uko utadutwika, ahubwo Uwiteka ajya abasha kwemera ko bitubaho, akemera ko tuwucamo kugira ngo dukomereremo. Uwiteka ajya yemera ko tubana n'inshuti mbi kugira ngo tuzigireho. Haleluya. Uwiteka ajya yemera ko tubana n'abantu batwanga, ariko tukabana nabo. Nuko Uwiteka aba yarabyemeye, bagira ngo twige ubuzima, bagira ngo tunyure muri ino si ariko tuzi ubuzima. Haleluya. Uwiteka ajya yemera ko bakugambanira, kandi afite imbaraga zo kugutabara kugira ngo ubashe kubona ubuzima, ubashe kubona ino si uhagazemo. Haleluya. Mwene data, buri kimwe cyose kigira iherezo, kandi ubuzima duhagazemo, intambara turwana, ati ubuzima duhagazemo none, ntabwo twebwe twabyishoboza, uretse Uwiteka wenyine waturengera. Mwene data, nagira ngo nkubwire ngo ushobora kuba wari wishingikirije ku by'iyi si, ushobora kuba wari wishingikirije ku bakomeye. Ndagira ngo nkubwire ngo mwene data, garura amaso inyuma, wongere utekereze neza. Uwiteka niwe wenyine dukwiriye kwishingikiriza, kuko niwe utadusiga. Iyo tugeze mu bikomeye ajya aduhumuriza ati: "Mwana wanjye, komera, ndi kumwe nawe." Haleluya! Iyo tugeze mu bibazo ajya avuga ati: "Mwana wanjye, nzakurengera." Ab'isi bashobora kuvuga ati "Tukuri inyuma", ariko iyo bikomeye usanga bose baragiye kuko bari bari inyuma, ariko Uwiteka kuko ahora imbere ntabwo ajya adusiga. Haleluya! Ntizadusiga, ntizaduhana, we iraduhetse ku mugongo wayo. Ntizadusiga, ntizaduhana, iraduhetse ku mugongo wayo. Banyamasengesho, ntizadusiga, ntizaduhana, we iraduhetse ku mugongo. Ntizadusiga, ntizaduhana, irango wayo. Bene data, ntizaduhana. Nushaka uba uri mu burwayi bumaranye igihe kingana, gusiga. Nushaka uba uri mu bigeragezo, nushaka uba uri mu bikugoye, nushaka uba uri mu bikuruhije, nushaka uba uri mu ntambara n'amakuba, ntabwo Uwiteka azigera gusiga, ntazaguhana. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Imana itugirire neza, Imana itwambike imbaraga. Mwene data, ushobora kuba uri mu bigeragezo, ushobora kuba warashatse, ufite urushako rubi, ariko Uwiteka iyo ageze mu rugo rwawe biramenyekana. Iyo Uwiteka yaguteye iteka, buri muntu wese amenya ko ari Imana ibikoze. Iyo Uwiteka yakugendereye, umugabo utakwita agashira arabivuga, umumama utakwita agashira arabivuga. Aho abana batabashaga kukumvira barakumvira, kuko Uwiteka iyo ahageze byose birumvikana, byose biramenyekana. Haleluya! Ubuzima bwose waba uhagazemo, Uwiteka iyo ahageze aravuga bikemera. Uwiteka iyo ahageze aritamurura. Nubwo twanyura mu bikomeye, nubwo twakwangwa n'iyi si, nubwo twananizwa n'ab'iyi si, nubwo twabura buri kimwe dutunze, ariko ntabwo dukwiye kuva ku Uwiteka. Haleluya! Ntabwo dukwiye kureka iyo Mana, ntabwo dukwiye kumuvaho, kuko niwe mugabo ujya uturengera mu bikomeye, kuko niwe mugabo ujya uturwanira igihe byanze, kuko niwe mugabo ujya ubasha kudukomereza muri ino si mbi, kuko niwe mugabo ujya ubasha kuturwanira muri ino si duhagazemo. Haleluya! Oh Yesu Mwami, ndakumva Uwiteka we. Oh haleluya! Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo ntabwo ukwiye kuva kuri uno mugabo, kuko niwe ujya ubasha kurwana urugamba abana b'abantu bananiwe, niwe mudogiteri ujya ubasha kuturwanira igihe abaganga bananiwe kudukiza, niwe muganga ujya ubasha kurengera, niwe muganga ujya ubasha gukiza indwara zananiranye hose. Haleluya! Niwe muganga ukomeye, ni umugabo nanjye ndamwemera. Hari byinshi ajya tunyuzamo, hari inzira nyinshi ajya tunyuzamo, hari ibikomeye ajya ducishamo. Ntabwo dukwiye kugira ubwoba, ntabwo dukwiye gutinya ibyo duhura nabyo mu isi. Turi mu isi igoye, turi mu isi y'ishyari, turi mu isi igoye, turi mu isi iruhije, ariko ntabwo dukwiye gucika intege, kuko turi kumwe n'Uwiteka, kuko hari icyo yatuvuzeho. Nubwo ab'isi batwanga, nubwo ab'isi baduhinduka, ariko ntituzava ku Uwiteka. Nubwo iyi si yakwikaraga, nubwo yakwibirindura, mwene data, ntabwo dukwiye kuva ku Uwiteka. Icyama Uwiteka none nawe akabasha kukumvira, akabasha kumva gutakamba kwawe, akabasha kumva kurira kwawe, akakurengera, kuko ni umurengezi, niwe mutabazi dufite. Haleluya! Mana ishimwe. Mwene data, aya masaha urimo wumva ubu butumwa, Umwami Yesu akunyukanyukira inshuti mbi wari ufite mu buzima zitagufitiye umumaro, aguha inshuti z'umumaro. Uyu mwanya urimo wumva ubu butumwa, Umwami Yesu yongera kubakira urugo rwawe rwari rusenyutse, yongera gukiza uburwayi bwakubayeho karande, yongera kunyukanyukira ibyakubuzaga amahoro mu kazi, ibyakubuzaga amahoro mu rugo rwawe, ibyakubuzaga amahoro. Haleluya! Ibyakubuzaga amahoro mu buzima uhagazemo. Mana ishimwe. Imana iduha inshuti z'umumaro, Imana itwubakira ingo zikomeye ku bantu bubatse ingo. Icyama Umwami Yesu agahundagaza amahoro mu rugo rwawe. Iyo Uwiteka ageze iwawe byose biremera. Urasabwa kwizera Uwiteka, ukamuhozaho amaso. Haleluya! Aho ngaho azabana nawe, azakurengera, kuko ari umugabo ukomeye. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana rirakomeza akatubwira ati: "Wa mwanzi wanjye we," ati, "we kunyishima hejuru," ati, "ningwa nzabyuka," ati, "ninicara," ati, "mu mwijima Uwiteka azambera umucyo." Biragaragara ko muri ino si, iyo tugeze mu bikomeye, iyo tugeze mu biruhije, abanzi bacu bajya babasha kutwishima hejuru, ati: "None harajyahe?" ati: "None harabahe?" ati: "Noneho bizagenda bite?" Ariko Uwiteka niwe ufite ijambo ku buzima bwacu, niwe ufite ijambo rya nyuma, niwe uzi uko tuzabaho. Ntabwo ukwiye gukangishwa n'amagambo bakuvuga, kuko Uwiteka yakuvuze batarabaho. Ntabwo ukwiye gukangishwa n'ibyo bakubwira, kuko Uwiteka yakuvuze mbere y'uko bavuga. Mwene Data, biragaragara ko muri ino si bajya batwishima hejuru. Iyo tugeze mu bikomeye, iyo tugeze mu mwijima, baravuga atawa, ariko ntabwo bazi ko turi kumwe n'Uwiteka utumurikira igihe bikomeye. Uwiteka ajya abasha kutubera urumuri, kuko ni umucyo utumurikira. Haleluya! Umwanzi wawe ye kukwishima hejuru, kuko nugwa, kuko uzaba wiringiye Uwiteka, Uwiteka azakubyutsa. Naho wagwa ntuzarambarara, naho wagwa ntuzagera hasi, kuko Uwiteka azakubera ibyiringiro, kuko Uwiteka azakubera umugabo ukomeye, kuko Uwiteka azakubera umucyo. Haleluya! Biragaragara ko muri ino si hari icyama Uwiteka nawe akakubera ibyiringiro, icyama Uwiteka nawe akakugenderera. Haleluya! Biragaragara ko muri ino si hari igihe tuba turi ku musozi wa ntibishoboka, abantu bakirwa batwivuga ati: "Atarajya, hatazabaho gute?" ati: "Bizagenda gute?" Ariko ndagira ngo ngutangarize inkuru: bihereye none, Uwiteka nawe aze agukure ku musozi wa ntibishoboka, gushyira kuba birashoboka, kuko birashoboka. Maze ndeba ababivugaga aho bazajya, ababivugaga bose bamwarwe. Biragaragara ko muri ino si duhagazemo hari igihe ushaka bakavuga ati: "Ntabwo ruriya rugo ruzakomera." Ariko reka nkubwire inkuru ikubwira ngo Uwiteka reka nawe aze agaragaze ko bishoboka, kuko ari Imana ikomeye, ari Imana ishobora byose, ari Imana wiringiye, ari Imana itagikangwa n'amagambo, ari Imana itagikangwa n'abapfumu, ari Imana itagikangwa n'amarabarozi, ari Imana itagikangwa na biracitse, ari Imana itaginanirwa. Haleluya! Hari Imana, oh Yesu Kirisito! Uwiteka wenda kumva papa. Uwiteka ndabona akora imirimo n'ibitangaza mu buzima bwawe. Uwiteka ndabona akugendere. Uwiteka ndabona akurengera. Ndabona abarengeye benshi. Ndabona Uwiteka arwanirira benshi muri iyi si duhagazemo. Ndabona Uwiteka agaruye ububyutse ku bwoko bwe. Ndabona Uwiteka abarwaniriye. Haleluya! Ndabona Uwiteka akora ibikomeye. Ndabona Uwiteka ahagurutse abarwayi bari barwaye. Ndabona Uwiteka akiza abarwayi mu izina rya Yesu Kirisito. Ndabona Uwiteka abarengeye mwese. Haleluya! Ushobora kuba wari umaze igihe mu kigeragezo, ariko Uwiteka aze abashe kuribata ibyari bikugoye, abashe kuribata ibyari bikuruhije, abashe kuribata buri kimwe cyose mu izina rya Yesu Kirisito. Akagozi kari kakuziritse kandi bishoboka, Uwiteka agacino mu izina rya Yesu Kirisito. Akagozi kari kakuziritse kandi bishoboka, Uwiteka agacashira akagozi ka birashoboka, kuko Uwiteka yabashe gukingura ntawe ukinga, kandi yakinze ntawe wakingura, kuko ari Imana yonyine ifite imbaraga, ari Imana yonyine ifite ubutware, ari Imana yonyine ifite ubushobozi, ari Imana yonyine ifite imbaraga. Haleluya! Ni Imana ikora imirimo n'ibitangaza, ni Imana ishobora byose. Haleluya! Ijambo riratubwira ngo ati: "Umwanzi wanjye," ati, "maze umwanzi wanjye azabirebe amwarwe," ati, "wambwiraga ati: 'Uwiteka Imana yawe iri he?' Ati: 'Amaso yanjye azamureba,' ati, 'ubu azanyukanyukwa nk'icyondo cyo mu nzira.'" Imana ishimwe cyane. Umunsi Uwiteka bigenje neza, babandi bose bavugaga uzaba ubareba uvuga ati: "Bazabona kariya Mana wiringiye, bazabona kariya Mana wikomejeho." Ariko ijambo riratubwira ngo azabirebwe amwarwe, ati: "Uwiteka azamunyukanyuka nk'icyondo cyo mu nzira." Nakubwiye ngo Uwiteka anyukanyuka ibyari bikuruhije muri ubu buzima, ibyari bikunanije, ibicanige byose, buri kintu cyose cyari kikuruhije mu izina rya Yesu Kirisito, Uwiteka kinyuke mu izina rya Yesu. Icyama Uwiteka ukabasha kubona ko ari Imana ikomeye. Mwene Data, birasaba kwiringira Uwiteka, birasaba kugendera mu mucyo, birasaba kwera imbuto, kandi birasaba kwihanganira ibitugerageza. Biragaragara ko turi mu isi, ntabwo intambara n'amakuba bizashira, ariko Uwiteka ajya abasha kurengera ubwoko bwe. Uwiteka ajya abasha gukomeza abamwiringiye. Uwiteka ajya abasha kurengera abamutakambira ku manywa na nijoro. Uwiteka ajya abasha kwambika imbaraga ubwoko bwe. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Imana itugirire neza, Imana itwambike imbaraga. Imana iturwanirire muri iyi si duhagazemo. Turi mu isi y'ishyari, turi mu isi igoye, turi mu isi iruhije, ariko Uwiteka ajya abasha kwitamura akaturengera. Kuba tugejeje aya magingo aya si uko bose bifuza ko tubaho, kuba ugihagaze, kuba sayizi nkihagaze si uko bose babyishimiye, ahubwo ni uko Uwiteka yabyishimiye, ni uko Uwiteka ariwe wagize ijambo ku buzima bwawe, ni uko Uwiteka ariwe wagize ijambo ku buzima bwawe, ni uko Uwiteka ariwe wagize, ariwe wategetse ngo ubeho. Iyo adategeka nta mwana w'umuntu ari gutegeka ngo ubeho. Babandi bose bakubwira ngo ndagukunda, haleluya, ntabwo bose bari kubikubwira, ariko impamvu babivuga ni uko Uwiteka yategetse akavuga ati mwana wanjye uzakundwa, ati mwana wanjye uzagira igikundiro, ati mwana wanjye, haleluya. Mana ishimwe, ndanezerewe mu mutima wanjye. Haleluya, Mana ushimwe, ndanezerewe kuri Imana ijya ibasha kuturengera ku manywa na nijoro. Uri Imana ijya ibasha kwitamurura, uri Imana ijya ibasha kuturwanirira urugamba tutakwirwanirira, uri Imana ijya ibasha kudukomereza mu butware bwawe, uri Imana ijya ibasha kutwambika imbaraga, uri Imana ishobora byose. Data urakomeye Mwami, uri Uwiteka niryo zina ryawe Mwami. Uri Imana ijya iturwanira Data, ngo abakwiringiye bose ntibazakorwa n'isoni, ngo kandi ntibazasuzugurika. Mwami Imana yacu, ijambo ryawe rikatubwira ngo yemwe usanga ndi ndabaruhura. Biragaragara ko muri ino sari bikuruhije, ariko ibyo byose byari bikuruhije Uwiteka binyukanyuke mu izina rya Yesu Kristo, kuko ijambo riratubwira ngo yemwe abarushye. Biragaragara ko muri ino si duhagazemo dushobora kuruha, ariko Uwiteka arakubwira ngo yewe urushye uremerewe, ati sangaho Uwiteka arakuruhura, sanga Uwiteka niwe wakuruhura, akakuruhura bitari nk'ibyo ab'isi bakuruhura. Uwiteka niwe wakurengera kurusha uko ab'isi bakurengera, Uwiteka niwe wakurwanirira kurusha uko ab'isi bakurwanirira, Uwiteka niwe wagutabara kurusha uko ab'isi bagutabara, Uwiteka niwe ubasha kuvuga ijambo ku buzima bwawe ab'isi batavuga, kuko umwana w'umuntu ashobora kuvuga ijambo ku buzima bwawe akazagutanga kuva muri ino si, ariko Uwiteka yabivuze, iryo jambo yavuganye nawe rirasoza. Mwene data, dufite Imana ikomeye, dufite Imana ikora ibitangaza, dufite Imana ijya ibasha kuturwanira urugamba, dufite Imana ijya ibasha kuturengera, dufite Imana ijya ibasha kutuvuganira, dufite Imana ijya ibasha gukura umuntu mu bushumba bwo kuragira amatungo ikamuzana kuragira abantu, dufite Imana ijya ibasha gukura umuntu mu bukungu ikamwicuza n'ibikomangoma, dufite Imana itarobanura ku butoni, haleluya. Dufite Imana Yesu, dufite Imana ishobora byose, uwayiringiye wese ntazakorwa n'isoni, ntazasuzugurika, uyikomejeho wese ntabwo azasuzugurika. Nubwo byagenda bite, nubwo byagenda bite, nubwo byakomera gute, nubwo haba bimeze gute, ntabwo umuntu wese wiringiye Uwiteka azakorwa n'isoni. Biragaragara ko ino si dushobora kunyura mu bigeragezo, ariko ibyo byose ntibigukomeza. Biragaragara ko dushobora kunyura mu ishuri rikomeye, ariko iryo nirituma Uwiteka akubona mu ruhande rwiza. Mwene data komera, aho uhagaze Uwiteka arahazi, kandi azi n'impamvu itumye uhagaze. Ubuzima ubayemo noneho Uwiteka arabuzi, azi n'impamvu itumye uhagazemo. Mwene data wicika intege, komeza, komeza inzira watangiye, wicika intege, kuko Uwiteka ari hafi kuza mu buzima bwawe, Uwiteka ari hafi kukurengera. Komeza mwene data, bigeze ku iherezo, bigeze ku iherezo. Komeza urugendo watangiye, kuko Uwiteka ari Imana ijya irwana urugamba, hari Imana ijya ibasha kuturengera, haleluya. Imana ishimwe cyane, Imana itugirire neza, Imana itwambike imbaraga, Imana haleluya, Imana iturwanirire. Oh Yesu Mwami ndagushimiye. Mwene data ndimo ndagera ku musozo, ariko nasoza mbabwira ijambo rivuga ngo kuko Uwiteka azi inzira z'abakiranutsi ngo ariko iz'ababi zizarimbuka. Mwene data biragaragara ko gukiranukira Uwiteka harimo buri kimwe, harimo ubuzima, harimo umunezero, harimo haleluya, harimo kuzagera mu gihugu cy'isezerano, harimo kuzagera mu bwami bw'ijuru. Mwene data niba ushaka kugera mu bwami bw'ijuru birasaba gukiranuka, birasaba gukomeza urugendo, birasaba gutitiriza, birasaba kwambara imbaraga z'umwuka, birasaba gukomeza urugendo witinya, winanirwa, kuko Uwiteka ahagararanye nawe, wicika intege kuko Uwiteka ari Imana iguha imbaraga. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Reka nawe muri aya masaha Uwiteka yongera kongera imbaraga zo gukomeza urugendo watangiye, winanirwa. Mwene data ugeze, bigeze ku iherezo, ugeze muri wa mwanya wo gutabarwa, wicika intege kandi ugeze ku munota wa nyuma, haleluya. Mana ishimwe cyane, tugeze ku musozo. Ushobora kuba ugize icyifuzo, ushobora kuba wifuza ko twagufasha gusenga Imana, ushobora kuba hari ibyari bikugoye wifuza ko nawe Uwiteka yanyukanyuka. Oh haleluya. Tera intambwe, utwandikire tubashe kugufasha gusenga Imana. Nimero ya WhatsApp watwandikira ni 0738392657. Kandi ni inkunga ikomeye gusangiza ubu butumwa bwiza bwa Yesu Kirisito. Aya mahirwe ntacikwe, bene data, ntacike umuvandimwe wawe, ntacike umubyeyi wawe, ntacike inshuti yawe. Reka ubu butumwa bwamamare mu isi hose, kuko ari Imana ishobora byose. Data mwiza, Imana ishobora byose, Imana ikomeye, uri Imana ikiza, tugushimiye kuri Imana iruhebeshi, tugushimiye kuri Imana itunyukanyikiye. Mwami Imana yacu, byari bituruhije, tugushimiye Mwami Imana yacu kuri Imana irengeye abarengana. Uri Imana, Mwami Imana yacu, wishyuriye benshi amadeni. Uri Imana, Mwami Imana yacu, urwanire benshi. Uri Imana ikuye mu ntambara n'amakuba. Uri Imana ikijije abarwayi mu izina rya Yesu Kristo. Tugushimiye ko wubatse ingo, Mwami Imana yacu, zawe zisenyutse. Tugushimiye kuzanya amahoro mu muryango. Tugushimiye ko utanze, Mwami Imana yacu, imbaraga. Tugushimiye ko utanze ububyutse, Mwami. Tugushimiye kuri Imana ishobora byose, Mwami. Uri Imana ikomeye, uri Jehova, Mwami, izina ryose nirihabwa icyubahiro. Uwiteka, Mwami Imana yacu, Data wera, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, urakoze, amena. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane. Yari umukozi w'Imana Mugema Dieudonné. Shalom, shalom, shalom.